papa aza tujyanye ku kibuga cy'indege tukareba ukuntu indege zigwa mu kibuga. Neza mwana wanjye. Kame papa. Nukora neza mu ishuri ukabitsinda. Nzakujyana ahantu hose ushaka. Papa ndatsinda. Nuko ntiwumva se. Nzagushyira mu mugongo nkugurire bya shokora byinshi cyane. Eko papa. Neza mwana wanjye. Ku isi uhinduka ni amahoro. Maze neza niwe mwemerera ibintu byose akongiye mukandika. Humura neza. Ibyo byose twemereye neza nawe uzabihabwa no muri Amerika muzajyana. Ndanze papa, ese muzasigana na mama mwenyine? Oya mwana wanjye nera, twese tuzajyana na papa, sibyo? Niba nagukoreye neza ndamaze. Squire yangu ugiye kujya mu Bubiligi mu ko. Ariko sim, ubuze Belgique uranyibutse. Yego. Umva nahuye ni Bogard. Yego. Urumva ire kuri coffee bya Atari? Yego. Yee, umva. Yego, komana. Ntago nawe nuko nabikubwira. Umva. Subwo ko muri Belgique bavuga igifaransa ubwo wabonye ibyo umubwira. Usaba nawe wabura icyo umubwira. Umva. Nakoresha amarenga nyine. Yego marenga. Kiri umura wenyizera n'ukuri nagiye gusenga kandi ndikirirwe. N'ukuri sheri sinzi ukuntu wakumva kumunezera wote. Ukunda gusenga neza cyane kandi bitanga amahoro. Sheri si ibyo mbwiriza nanjye ndashaka ko urugo rwacu gukomera rukaba rushinganye ku Mana kandi urugo rwacu rukaba ruzira gutandukana. Wabyumva ndishimye. Reka rero mbe nkuretse ndabona batangiye na pasiteri ndabona aje ubwo turaza gusubira. Yego shere nanyu nzirikana. Kiburyo gusa. Buryo utagiye bwamabeshwa byinshi. Ndetse niko muri gahunda zanjye. Soya se wanze kwiga ngo yarangize. Ariko si nta muntu ndikumva uri gukomanga. Nanjye nahereye kare mwumva wabona ari na ba bagabo bawe. Yenda aho cyamaze wajyanye muri mu kijyamo cyawe. Ase shiri wanjye ureka koko. Maze iminsi utanyikoza ntunyegera nta nubwo tugitera n'akabariro
Ubona utari kundisha umutima koko? Cyangwa ijya ni itiko. Tumaze igihe se tutabikora. Ese umunani wajya muri telefone koko shiri? None se urashaka iki mu bisanzwe? None se ko bidatinda ntiwama byibuze n'iminota 30. Ariko nanjye nkanezerwa. Ndakubwira wa mugore.